beza Magic TV umugore kwisonga Reka mbasuhuze nibwo mwese nshuti bavandimwe ba beza Magic TV abantu mwese nshuti zanjye dukunda guhura muri ibi biganiro by'ubwiza imirire iboneye ubuzima n'ibindi utuntu n'utundi n'iterambere byose tubivugaho turabifuriza kugira ubuzima bwiza no gukomeza kugubwa neza turabibutsa gukora subscribe njyajambo dukunda kutibagirwa abantu benshi baba kuri YouTube niyo kintu twirirwa dusabiriza kubera ko barabidusaba algoritme za YouTube zirabidusaba tuba tubikeneye nicyo gituma dukora tubikeneye ngo muduhe subscribe mu sharing video zacu muduhe comment mu liking etwo twose algoritme za YouTube ziba zidusaba niyo mpamvu tutashobora kwibagirwa kudusaba natwe nkuko babidusaba kugira ngo tubashe gukorana nabo nuko ibyo bintu tuba tubyuzuza rero niyo mpamvu tutibagirwa kubibasaba turabakunda muri abantu b'ingenzi mugubwe neza turabifuriza kugubwa neza ndetse n'uwumva bitameze neza yihangane bizagenda neza ibintu birasindagurika tujye kuvuga ku masomo uyu munsi isomo tujye kuvugaho ntabwo nyikuda gukora amasomo atinda nkora udusomo duto twihuta twarangira kubera ko abantu bagiye banyereka ko bibarambira nanjye nagerageje kugira ngo nkemure icyo kibazo cy'abankurikira bo kujya barambirwa n'ibiganiro isomo tujye kuvugaho uyu munsi ni isomo ryo impumuro mbi mu kanwa ikintu kijyana cyane kiryana abantu kenshi bafite icyo kibazo bagubwa nabi usanga bahunga abantu kunuka mu kanwa ni ikibazo gihangayikishije cyane kuko hari igihe uba nyine ufite byinshi byo kuvuga ariko kubera ko uzi ko ufite icyo kibazo ugasanga mu bantu watinye kubumbura umunwa wawe wawufunze ntubashe kuwubumbura wanagerageza kuvuga ugasanga abakuri hafi bifasha ku mazuru nyine bose barafunze kubera ko impumuro mbi yabamaze cyangwa se bari kukwinuba kubera ako kantu ko guhumana nabi mu kanwa nyako nuko mu kanwa rero biterwa n'impamvu nyinshi zitandukanye zigiye zinyuranye harimo kutoza amenyo neza wenda cyo ni kimwe mu mpamvu zishobora kubitera kuba utogeje neza amenyo uburwayi bwo mu kanwa se harimo nk'ibara abantu barwara mu kanwa no uburwayi rero bunyuranye nabwo bushobora kubitera abantu bakunda kunywa itabi cyane cyane abantu banywa inzoga nyinshi nanone n'imiti imwe n'imwe ishobora nanone kubitera ku mpamvu zinyuranye hari ibyo rero ushobora kurya cyangwa se ukanywa hagira impumuro yihariye nanone nka tungurusumu abantu bakunda guhekenya tungurusumu ubundi abantu njya mbagira inama bakunda ko tungurusumu yo ni nziza mu biganiro ngira muzasanga kenshi hagarukamo tangawizi tungurusumu hakunda kuzamo nka posida vinegre cyangwa se vinegre de cidre vinegre ya pome ikunda kugarukamo kubera ko nzi hakunda kugarukamo kanele cyangwa se namuntu abantu bakunda kubibona hakunda kugarukamo groves cyangwa karafu mu kinyarwanda sinzi abantu aho bakwiye karafu groves ni ntuza ni rimwe na rimwe bicaho nkabyibagirwa mu ihangane ariko groves cyangwa karafu mwabyumvise hakazamo nanone na wa munyu wa bicarbonate de sodium nabyo nkunda kubigarukaho ibyo bintu kuko nzi ko bifite umumaro mwinshi cyane mwinshi cyane mu minsi iri imbere nzajya mvuga nzavugaho cyane n'imimaro ya vinegre y'umweru vinegre y'umweru ikora cyane mu masuku n'umumaro wayo kandi ikora amasuku neza ku bintu byinshi koza ibirahure kugira gute iriya vinegre ni nziza cyane nayo nzayivugaho mu tuntu twinshi kogesha mu madushe kogesha he nzayivugaho nzayivugaho ni mara kuyigura nzayizana tuyivugaho utuntu twinshi ishobora gukora nayo nzayivugaho hanyuma rero kugira isuku mu kanwa koza amenyo nibwo buryo bwa mbere bwiza bwo kugira ngo wenda ukemure icyo kibazo cy'impumuro mbi yo mu kanwa nyamara kandi hari n'ibindi bintu wenda ushobora gukoresha ushobora kuvura icyo kibazo nko gufungura bigatuma ushobora kurya nyine wari ugufungura no gufungura nyine mbona gufungura wenda abantu barumva gufungura ariko ibintu ushobora kurya bishobora gutuma ugira impumuro nziza mu kanwa ya kompulegisi yo gutinya kuvugira mu bantu kubera ko uzi ko ufite impumuro mbi mu kanwa ikaba yashira ibi bintu rero ngiye kubikubwira ndakubwira ibintu bigera nko muri bitanu bituma mu kanwa kawe hahumura neza niba uzi kujya uhura n'icyo kibazo
cyo gutinya kuvugira mu bantu kubera iyi mpumuro itari nziza yo mu kanwa. Harimo rero ibikomoka ku mata. Ubwo nyine tuvuga ibikomoka ku mata, turavuga amata nyine zina, tuvuga ziriya za fromage n'ibindi. Ibintu bikomoka ku mata akenshi iyo umaze kurya ibiryo birimo za acide zinyuranye, ni byiza kurenzaho kimwe mu bikomoka ku mata, wenda nka za yawurute cyangwa se ziriya nyene izo narimaze kuvuga za cheese. Ibi biragenda nyine bikarwanya za acide zari zituma ugira impumuro mbi mu kanwa. Rero niba uzi kugira ikibazo cyo guhumura nabi mu kanwa, ujye ugerageza numara kurya urenzeho ututuntu tw'utuyawurute cyangwa se bira bindi byose bikomoka ku mata kugira ngo iyi mpumuro mbi ishire. Ndetse kuko bimwe bikomoka ku mata biba byongewemo vitamine D kandi ni nziza ku buzima bwo mu kanwa, ubugomba nyine kubyitaho. Kurya cyangwa se kunywa yawurute ebyiri ku munsi bigabanya igipimo cya hidrogene izwiho gutera impumuro mbi mu kanwa. Ubwo rero yawurute ebyiri ku munsi ubibashije kandi ufite ubushobozi wajya wibandaho kuzifata kugira ngo iyo mpumuro mbi yo mu kanwa ishire. Rero ba bantu bahenya tungurusumu nari nibagiwe mbagira inama y'uko badukata kata tukaba duto noneho bakajya barya ibiryo bakatujugunyamo kenshi kubera ko zivura cyane cyane amibe. Abantu bagira ikibazo cy'amibe zikabije uriye ibiryo ukabihekenya cyane, hanyuma umaze kudukata cyane twabaye duto cyane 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 wabaye nko tugize ukajya ujugunyamo ukamira ibiryo wamaze kubihekenya, ariko iyo ntuyihekenye kuko uyihekenye yonyine ujena abantu kubera iriya mpumuro nyine yayo. Ariko iyo ujugunyamo mu biryo uratumira kandi twagirira umumaro umubiri. Uko tungurusumu ni nziza ariko nanone kandi utabangamiye abantu impumuro mbi. Icyo ni icya mbere rero cyo kuba wakoresha ibikomoka ku mata. Icya kabiri ni ukuryo imbuto cyangwa se imboga nyine ziriya biriya bintu duhekenya nka pome urugero cyangwa se karoti, imboga cyangwa karoti nyuma yo kurya. Iyo nyine utogeje amenyo hari ibintu bifata mu menyo no kwishinya bishobora nanone gutera impumuro mbi. Niba rero utari bubasha koza amenyo nyuma yo kurya, tubaye nk'abantu barira mu kazi batajyanye burosada ngo bahore boza cyane kuko bigoye koza amenyo nyuma yo kurya, wenda muri nko ku rugendo cyangwa se tuvuge uriye uri muri resitora ntabwo uri buhita ubona uko woza amenyo nyuma yo kurya, gira icyo uhekenya wenda nka pome cyangwa karoti uko bikuba ku menyo nyine bizakuraho bya biryo byafashemo nuko impumuro mbi yo gusigaramo. Ubwo nyine ugomba kuba ufite agapome nko mu isakoshi cyane cyane abadamu cyangwa se nk'agakoroti ugahekenya kugira ngo ibi bintu by'impumuro mbi bishire. Icyayi rero nacyo ni icya gatatu cyiza mu bintu bishobora gutuma ugikira impumuro mbi mu kanwa. Ibinyabutabire binyuranye nka wenda nka polifenoro dusanga mu cyayi bifasha mu kwirukana impumuro mbi nyine mu kanwa. Iki cyayi rero ubwa mbere kuko icyayi kibuza bakteri zitera impumuro mbi kororoka, icyayi kirazica burya kica izo bakteri. Hanyuma ubwa kabiri kuko nanone bibuza izitapfuye kugira icyo zikora mu kanwa. Hano rero ibyiza by'icyayi gisanzwe aricyo kizwi nka wenda nka mukaru black tea nka mukaru, iki cyayi ubukwiye kukinywa kenshi. Iki cyayi kandi kirwanya kwangirika kw'amenyo, gusa wibuke ko nyine kafeyine nyinshi itera kumagara mu kanwa no kumiminwa. Rero ntukazajya unywa kenshi cyane kubera ko kiba kirimo zira kafeyine, ubukwiye kukinywa ku rugero kugira ngo iyi mpumuro mbi itazamo ariko nanone udakabije. Hanyuma rero harimo za shikarete, abantu mu hekenya za shikarete birafasha. Ubwo rero abantu nanone mu hekenya za horubiti birabafasha. Utuntu twose ufata dutuma mu kanwa hahora amacandwe tuziho kugabanya impumuro mbi. Shikarete rero ni nziza cyane n'izitarimo isukari nyinshi kuko iyo harimo isukari bivura impumuro mbi ariko bikangiza amenyo. Urumva iyo rero uhekenye zirimo isukari nyinshi ushobora kuvura iyo mpumuro mbi ariko amenyo akangirika. Si byiza rero guhekenya izi zirimo isukari nyinshi, ugomba guhekenya izitarimo isukari nyinshi.
nziza rero zirimo za cinnamon nyine cyangwa mente bya bindi nkunda kuvuga mente cinnamon zimuhe kenya ukumva akantu kameze hakazamuka mu muhogo mu kuntu cyangwa se mu gihanga ukumva hari ukuntu wenda nka orbit z'ubururu dukorana mu messages cyangwa muri ibi bihe bakunda kubona ndimo kugahekenya ako kantu izo ntuzi zo za orbit z'ubururu zikunda gukiza iki kibazo uretse kurwanya impumuro mbi kandi ziranayirinda zo nta nubwo zirwanya yagezemo ahubwo zirinda ko inaza amazi rero nayo ni kimwe mu bivura iyi mpumuro mbi mu kanwa ubwo ni ikintu cya gatanu nyine ari nacyo cya nyuma amazi nayo agaragara ku bintu birwanya impumuro mbi mu kanwa nubwo ariyo tuvuze bwa nyuma nyine nyamara kandi kubura amazi mu mubiri nabyo biri mu bishobora gutera iki kibazo cy'impumuro mbi yo mu kanwa mu gihe wumye mu kanwa kunywa amazi bizakora akazi ka nk'ako nyine amacandwe yagakoze ni byiza rero kunywa amazi menshi ashoboka ibijyanye n'ibiro ufite dore ko ubundi murabizi neza uretse nyine kurwanya iyi mpumuro mbi anafasha mu gusohora imyanda mu mubiri kunywa amazi rero byonyine sinzi ko nabivugaho byinshi kuko byo ni byinshi mu maro kunywa amazi ni mwinshi nkunda kubivugaho cyane mugomba kujya munywa amazi niba rero wajya kugira nyine ikibazo cyo kugira iyi mpumuro mbi mu kanwa bikakuje nabi bikagutera complexe bikagutera isoni kumva ntiwavugira mu bantu gerageza ibi bintu byose tuvuze haruguru urebe ko watandukana no kugira impumuro mbi mu kanwa unywa amazi menshi n'ibishoboka ukenyeza orbit cyangwa ukore n'ibindi ariko ukemure iki kibazo cyo guhumura nabi mu kanwa kandi kiracyamuka rwose kikarangira reka mbashimire mwe mwese tubanye muri iri somo mwese mbashishikarize gukurikira ibiganiro byacu turabakunda cyane muri abantu b'ingenzi bye bye.